Yeah.
minden fészát terima meg. Szív is úrúni megusszál, kubána náveli mamá hóra. Sin ni juro ni huevo sa, cubana na.
Bonaldi do Fuso. Noe do Shimanoa, Noe do Ripazana, Noe do Kinozana, Kuaranawa do Amahora, Kuaranawa do Turhura, Kuaranawa do Reis Mudenis, Kuaranawa do Namiriza, Kuaranawa do Rapu Boganis, Kuaranawa do Namimara, Kuaranawa do Rapu Boganis, Kuaranawa do Rapu Boganis, Kuaranawa do Rapu Boganis, Kuaranawa do Rapu Boganis, Espíritu
itshuva iro nitshuva nawi nama. Ura kwiye mami,
wonderful. We worship you, Lord. We give you glory and honor. There is no other God that we have like you. Beginning and the end. Alpha and Omega. Thank you for all you have done for us. Ushimwe Mwami Yesu. Dufite impamvu yo kuririmba kubw'imirimo ikomeye wakoze mu buzima bwawe. Dufite impamvu yo kuzamura icyubahiro cyawe uyu mugoroba kuko hari igihe waserutse n'uyu munsi kandi uracyari Imana y'ibihe wakoze ibikomeye mu buzima bwawe. Buri muntu wese aho ari kano kanya arazirikana imirimo ikomeye itangaje Uwiteka wakoze utigeze uhwemana n'uyu munsi uracyakomeje. Haleluya. Tukuzamuriye icyubahiro uyu mugoroba Mwami Yesu, tuzirikana ko ari wowe tangiriro akaba ari nawe herezo. Iyo uvuze nawe ukuvuguruza, imvugo yawe ni ihame, imvugo yawe ni ukuri. Hari ibyo watubwira bisohoza, twarabibonye. Ariko kano kanya dufite impamvu yo kuririmba kuko wakoze umurimo ukomeye mu buzima bwawe. Haleluya. Fiti mambu yo kuririmba numva nuzuye amashime by'ukuri Uwiteka yakoze umurimo yatembesheje amazi meza mu mitima iguyumuma. Nukuri Uwiteka yakoze umurimo. Reka tuvuge ngo mfite impamvu. Mfite impamvu yo kuririmba numva nuzuye amashimwe. Nukuri Uwiteka yakoze umurimo. Ongera usubire kandi uti mfite impamvu. Mfite impamvu yo kuririmba numva amashimwe. Nukuri Uwiteka yakoze umurimo yatembesheje amazi meza mu mitima. Wangomere Jesus.
akabugarura ukongera bukaba ubuzima. Ntabwo navugaga ngo hagire uwumva, ariko Kristo ni umwami ukomeye, ni umwami uhambaye. Aravuga ngo mwana wanjye ongera uvuge, ongera uvuge, ongera uramye, ongera ushyire hejuru izina ryawe. Nawe aho uri aho hari ibyo Kristo yagukoreye byatuma uririmba, byatuma upfukama, byatuma uparika imodoka aho ugeze, ukaba Imana nkuramburiye amaboko. Uri Imana ikomeye, uri Imana ihamba. Icyubahiro ni icyawe, Uwera wa Isirayeli. Amashimwe ni ayawe. Haleluya, haleluya. Yes, yes, yes. Tuguha icyubahiro. Amashimwe ni ayawe, icyubahiro ni icyawe, gukomera ni ukwawe, nawe usa nawe. Amashimwe ni ayawe, amashimwe ni ayawe, icyubahiro ni icyawe, gukomera kose, gukomera ni ukwawe, nawe usa nawe. Ongera kandi uvuge ngo amashimwe ni ayawe. Amashimwe ni ayawe, haleluya, icyubahiro
Ushimwe ko uvuganye natwe, ushimwe ko uhembuye imitima ya benshi, ushyigwe hejuru umwami, kandi nukomeze ukora imirimo n'ibitangaza mu bwoko bwawe, maze imitima yacu ikomeze igubwe neza, imitima yacu ikomeze igubwe neza, dushishire muri wowe, kuko muri wowe turi hejuru y'ibyatugerageza byose. Muri wowe turi hejuru y'ibyatugerageza byose. Urakoze, icyubahiro ni kibi cyawe. Mu izina rya Yesu Kristo, umwana w'intama w'Imana nzima.